Mutima w'urugo nyampinga umugore ubereye Rwanda intego iba kutazatesha agaciro wakamusubije aka gaciro rero basubijwe mu ndakirwa za Nyaruguru kw'abagore ba Nyaruguru bakakiranye na yombi maze kabera isoko yo kuva mu rwobo rw'ubukene n'ubujiji bahozemo mu myaka yo hambere maze batera intambwe igana heza mu iterambere rirambye uyu munsi muri Nyaruguru ninde utakishimira ko abagore bateye intambwe ikomeye mu buhinzi bw'umwuga ndetse no mu bworozi bwa kijyambere ni nk'abagore batugaragarije yuko dufite agaciro ko kudasigara inyuma mu bandi yuko natwe dufite ubushobozi kandi dufite n'imbaraga nyine zo gukorana n'abandi ku gikorwa runaka icyo ari cyo cyose tutagomba kugisigaraho inyuma bo nabashije kuguramo inka fite inka imaze kubyara ubugira kabiri n'inka ishimishije cyane mu gihe ibigori byeze mbasha kubona ya mafu yo kuhira ayiha ku uwo musaruro nyine nanjye navanye mu bigori no kumushimira cyane umubyeyi wacu rwose Imana impa umugisha rwose imudukomereze kuko ni umubyeyi wagiye atwitaho kuri byose uyu munsi ubuhinzi ngengabukungu ku bagore ntibikiri igikangisho kuko bagaragaje ubudasa mu kubukora kandi intambwe bwabateje nindahangarwa ibi bikorwa kugira ngo tubigereho tubikeshanya kuba perezida wa Repubulika y'u Rwanda ibi bikorwa kugira ngo tubigereho nuko twabaye ubuvugizi kuva dutangira gukora kugeza uyu munsi nibo badufasha na karere n'umurenge na kagari turabyishimira cyane rero kujya mu matsinda n'amakoperative uyu munsi abagore bo muri Nyaruguru byabahaye guhuza imbaraga maze biteza imbere kuba ndi muri cooperative ni ibintu by'agaciro cyane singomba kubura mituweli singomba kubura igitenge cyo kwambara umwana ntakenera amafaranga yo kwishyura ngo ayabure ushobora kuza akayanguriza nkagenda nkakemura ikibazo umwana akajya ku ishuri twatangiye turi ikimina gikoteza amafaranga igiceri cy'ijana cyogine tukayabika mu gasanduku ubwo ngubwo haba haruyakeneye nabwo agize ikibazo akaza akayaguza akayajyana mu guhangana n'ingorabizi zugarije imibereho myiza y'abaturage abagore babigizemo uruhare rutaziguye maze bafasha mu kwimakaza isuku y'aho batuye no kuburiri uyu mwaka w'imihigo wa 2020-2021 imihigo ya mutima w'urugo mu karere ka Nyaruguru yibanze mu nkingi zose za guverinoma ari z'ubukungu imibereho myiza ndetse n'imiyoborere myiza n'ubutabera ishyirwa mu bikorwa mu midugudu ntangarugero yo mu karere ka Nyaruguru ko ari 14 umwe umwe kuri buri murenge imirimo ya mutima w'urugo iri mu nkingi eshatu imibereho myiza imiyoborere myiza ndetse n'ubukungu mu rwego rw'ubukungu hari harimo gushishikariza abagore gukora mu makoperative ndetse no kwiteza imbere binyuze mu kugana ibigo by'imari kwiga imyuga ndetse no gukora imirimo ibyara inyungu muri urwo rwego abagore b'Inyaruguru bashoboye guhinga imyaka bareza babonye ishwagara y'inkunganire ndetse n'imvaruganda babasha guhinga bareza ubu ngubu turishimira umusaruro abagore bagiye mu makoperative barizigama barasa ku ntego bagura amatungo bateza imbere ingo zabo ku mibereho myiza twagiye dukora imirimo cyane cyane igendanye no gusukura aho tubaye ndetse no gutunganya imibereho myiza y'umuryango ndavuga ku gufasha abana kwiga kugarura abataye ishuri ndetse no gutuma abagore bari badafite icyo bakora n'icyo bakora naho mu butabera twagiye turwanya ihohoterwa ndetse naho ribonetse tugakora ubuvugizi abahohotewe bagafashwa ndetse no gushishikariza imiryango kubana neza no gusezerana ko abana batarasezeranye mu bukungu ba mutima w'urugo babarura ingo ziri mu midugudu ntangarugero ndetse babarama n'amatsinda ari mu midugudu ntangarugero aya matsinda yakomeje agenda atezwa imbere ibyafashije uyu munsi abarimo aya matsinda kwivana mu bukene bakaba batanga ubuhamya yuko bari mu ntambwe nziza igana mu iterambere rirambye twaje guhura n'ubuyobozi budushingira itsinda twashinze itsinda turi abanyamuryango 20 twizigamaga amafaranga igiceri cy'ijana mu by'ukuri iyo ubibwiye umuntu wo hanze yumva amafaranga igiceri cy'ijana nta hantu yakugeza uyu munsi 2021 twizigama amafaranga 300 bitewe n'intego ingurube twazigezeho turashe ku ntego buri munyamuryango iyo twagabanye
nta muntu ujyana amafaranga mu rugo ngo ajye kugura igitenge ajye kugura umuceri ajye kwizihiza umunsi mukuru tuba dufite ikintu nk'itsinda twagennye tugomba guhuriraho twese twaguriranye ingurube twarakomeje tubona amafaranga iceri cy'ijana nta kintu ari kutugezaho kandi turi kuzamuka mu iterambere turongera dushyiraho andi mafaranga dushyiraho igiceri kindi twizigama amafaranga 200 ayo mafaranga 200 nayo twaragendanye tugurirana ihene izi hene mubona zimwe zaje guhura n'ibibazo zirapfa izindi ziracyariho ariko buri munyamuryango yari yemerewe ihene 20,000 ayo mafaranga twarayaguze ariko muri uko kwizigama nago twizigama gusa hari n'ikindi gikorwa dukora cyo gukorerana duhingirana aha ngaha turi abantu twakoraga twikota abandi batazi kugeraho aha abandi bari ngo bagaragare ubu umukecuru yaguha ubuhamya bw'ukuntu asigaye ahinga mbere ubu uyu munsi umuntu utari mu itsinda nimba afite ibishyimbo bingana uko twebwe dufite ibishyimbo byeze aya matsinda kandi yanakoresheje ikoranabuhanga kugira ngo abike neza amafaranga bizigamye ariko kandi banakomeze bateze imbere ikoranabuhanga aho batuye mu midugudu mu uyu mwaka w'imihigo kandi mutima w'urugo yagize uruhare rukomeye mu gukangurira abakobwa kwiga imyuga ibi byafashije kwiteza imbere ndetse banahabwa n'ibikoresho ku bufatanye n'abafatanyabikorwa banyuranye bo mu karere ka Nyaruguru ababize imyuga uyu munsi bishimira intambwe bamaze gutera nari umuturage usanzwe ariko ndi umukene ariko naje kwiga aha ngaha nabutete ibikoresho ndakora niteza imbere iyo ndoze ikabutura yanjye ndayigurisha nkabona amafaranga abantu bitambaro simbigura bamurudodo sindugura mfite imashini yanjye nkoreraho nta muntu tuyisangiye aya masaha ndadoda ikanzu y'umukiriya akanyishyura mu rugo barampangayikaga bamwe bakanambwira ngo nimbakurira ibyo binyendaro mu rugo nyine nari impangayitse numva nta mahoro mfite ndi umutayeri ndabona isabune nkabona amavuta murare yaragarutse rwose ubu ngubu aho twaboneye ubushobozi bw'imashini tubasha kubona amavuta y'abana tukababonera n'igikoma nyamara kubyara nateshejwe agaciro ibikorwa mikora ni byiza kandi ndayishimira cyane kuko hari aho yadukuye hari n'aho yatugejeje mu mibereho myiza imihigo ya mutima w'urugo yibanze mu kugira umudugudu ntangarugero intangarugero koko maze amaze arakurungirwa abararwaye amavunja barakira ingo zidafite ubwiherero zirabwubakirwa ibi byose bigamize kugira umudugudu usa neza kandi urangwa mu isuku nkuko mutima w'urugo yabyiyemeje ngo mu rwego rw'isuku bishyize hamwe bakajya bagenda bakurungiranirana amazu bamara gukurungiranirana amazu umwe aka uyu munsi tugakurungirira umwe undi ejo gutyo turinda turangiza gukurungiranira amazu muri uno mudugudu ikindi ku rwego rwa mitiwere kubera amatsinda ababyeyi bagiye bishyira hamwe bakajya bakoteza bamara gukoteza noneho igihe cyagera bakakuramo amafaranga bakishyura mitiwere kugira ngo bashobore kuvuza abana babo gerageranya kwa mutima w'urugo tugakora akantu kajyanye n'amatsinda dukora ibintu byadusasirane tukurungira amazu twubaka uturima tw'igikoni mbega ni nk'itsinda twari twakoze tukajya mu rugo rw'umuntu tukamukorera tukakurungira uturima tw'igikoni tukagenda tukareba nk'umubyeyi utagafite nawe tukakamwubakira ndumva muri make nk'umudugudu wa Nyaruguru ndumva nta hamwe wajya ngo ubure akarima k'igikoni cyangwa se no gukurungira amazu twabonye n'ikigega hano mu rugo gifata amazi ndumva naryo ari iterambere ryiza ku bufatanye n'umubyeyi wacu agatara rero mpagaze iruhande akamaro kako ni ugushyiraho nyine ibikoresho nawe urabyibonera nyine kugira ngo nyine nimutumara koza y'amasahane namara kumuka neza tubone kuyashyira mu nzu niko kamara kw'agatara abantu bangerera kuri Kagame kuri Paul perezida wa repubulika y'u Rwanda mumushimire mumushimire tumukecuru witwa Vuguziga Meriana aragushima ntiyagiragaho kuba none ubu arahafite yica heza mumubwire ati warakoze ibyiza yankoreye anka mituweli ankagira inka n'amatara ubu ndakanda ku gikuta ubu yewe ngiye kuvuga ibyo Kagame yankoreye bwacyabukira muri mwaka kandi mutima w'urugo yemeje ko mudugudu ntangarugero nta n'umwe ugomba kurana n'amatungo kandi bigerwaho 100% udutanda tw'amasahani turubakwa ingo zubakirwa ibimoteri kugira ngo abone aho bamene ibishingwe abana bafite imirire mibi
bafashwa kuyivamo kandi birakemuka neza. Ibi byagezweho bifashije igikoni cy'umudugudu kugira ngo buri wese yige guteka kandi ateke indyo yuzuye. Muri mwaka kandi amarerera akora neza byabaye umuhigo kandi bigerwaho ijana ku ijana. Harerwa abana 25. Ubwo rero ikintu byafashijeho ababyeyi kenshi hari igihe bajya gukorera nk'ahantu kure cyangwa no mu turimo twirunaka ntabe yakururana na wa mwana kandi urugo rwatoranijwe baba rwizeye n'aba bategurira ya mafunguro tuba tubizeye ku buryo nta mubyeyi ugenda afite akangononwa ngo yasize umwana ahantu habi akazaga yava mu mirimo agasanga umwana we nta kibazo afite. Ni nayo mpamvu kugeza no kuri isaha twakomeje tugakora uturima tw'igikoni dukomeza kugenda twubakwa kugira ngo imirire myiza yimakazwe mu midugudu ntangarugero. Ibiti by'imbuto biraterwa mu midugudu ntangarugero kugira ngo imirire myiza ikomeze yimakazwe. Mu miyoborere myiza uyu mwaka Mutima w'urugo agize uruhare rukomeye mu gufasha mu guca amakimbirane mu muryango. Aha yagiye kangura imiryango ibana bitemewe n'amategeko gusezerana kugira ngo amakimbirane aranduke burundu kugira ngo abana bavuka muri izo ngo bahabwe uburenganzira busesuye. Twabanje gukora urutonde rw'ingo zibanye nabi. None urwo rutonde rw'ingo zibanye nabi rero tukabasanga tukabaganiriza mu ibanga inyinshi zagiye zikemuka rwose ku buryo ubu ngubu bameze neza. Abagore twashyizeho imbaraga zacu n'abagabo ndetse n'abaterankunga. Abaterankunga nabo baradufashije ku buryo rwose turebye muri rusange dusanga iyi mihigo twarayesheje dufatanyije n'ubuyobozi turi gufatanya bwa ubuyobozi bw'umurenge bwa ubuyobozi bw'uyu mudugudu muri make turafashanya bikadufasha kwisimbura. Badufatanyije n'abaturage n'ubundi nk'uko bisanzwe ba Mutima w'urugo twitanga kandi dufatanya n'abagabo bacu ndetse n'abana bacu. Imyumvire yarazamutse kuko umubwiye uti kora iki aragikora. Imyumvire nicyo kintu cyadufashije kugera no kuri ibyo byose. Kindi amakimbirane yarari muri uyu mudugudu wabonaga ko ateye ubwoba. Ubu rwose nta makimbirane kiri muri uyu mudugudu. By'umwihariko ndashimira akarere ka Nyaruguru uburyo batwitayeho badukurikirana umunsi ku wundi baza kureba ibikorwa tugezeho batwunganira mu bibazo bigiye bitandukanye. Aho batanga amatungo, aho bafasha abana kwiga imyuga, mbese nabashimira yuko baduteje intambwe mu iterambere ry'igihugu, tukamenya uburenganzira bwacu, tukamenya uburyo kitwarwanya ihohoterwa, tukamenya uburyo kitwacunga imitungo tutagombye kwanduranya n'abagabo. Ndashima muri rusange ukuntu ubuyobozi bw'umurenge butwitayeho. Urwego rwa SNEFU ni urwego rufatanya n'inzego z'ibanze. Urwego rufatanya n'izindi nzego zose zibanze ndetse n'iz'umutekano. Twebwe ntabwo dukora twenyine, ikintu tugiye gukora cyose tukimenyesha za nzego nizo zidufasha cya gikorwa. Ubushobozi dufite n'ubw'amaboko, imirimo y'amaboko turaza tukayikora. Nimba ari ugukurungira inzu turayikurungira, nimba ari ugukurira umuntu icyondo tukagikura, kukubaka akarima k'igikoni turamwubakira, n'ukuremera umuntu itungo rigufi twabikora. Mu kugera kuri ibi byose, abagore mu karere ka Nyaruguru bakoresheje udushya twihariye ariko twatumye umunsi imihigo yeshejwe ijana ku ijana. Muri kudushya twavugamo nka mbikore karengereyo ntavunitse. Ubu ni uburyo bwatumye akarere ka Nyaruguru kaba indashyikirwa mu gutanga ubwisungane mu kwivuza, aho buri wese atanga ubwisungane mu kwivuza mbere kugira ngo azatangire kwivuza umwaka ugitangira. Kebuka irembo nako ni akandi gashya kifashishijwe n'abagore mu karere ka Nyaruguru kugira ngo bagere ku mihigo. Aha buri muntu wese ashishikariza kubanza kureba iwe ko hameze neza mbere yo kuhasohoka, agakebuka irembo koko yabona hameze neza akajya yakomeza ajya kubwira n'abandi kugira ngo imihigo yeswe. Ibi byatumye himakazwa isuku, aho buri wese areba urugo rwe akarugira neza akajya yajya gufasha n'abandi kujya kuyo ntambwe nziza. Twubakiye ku dushya twari tugezeho ubushize, natwo twadufashije kwesa neza iyi mihigo. Ubushize twari dufite udushya, twari dufite birandeba, abana bagomba kugaruka ku ishuri ndetse n'imibereho myiza y'umwana uwo ari wese ukabonera kureba.
twari dufite singombwa ingengo y'imari aho twikemura ibibazo dukoresheje amaboko yacu ndetse n'iby'abantu babonaga bidashoboka umuntu akaguriza n'umugabo akagukorera umurimo utashoboraga kwikorera. Rero uyu mwaka twakoze tugiye muri kagashya kavumbuwe n'umugore bikorekare ngere yo ntavunitse, twakoresheje n'utundi dushya turimo kibukirembo. Umugore mbere yuko ava mu rugo akabanza akareba uko asize ryarembo uko agiye n'uko asize hameze. Hanyuma ikindi twimakaje umuco w'abandebereho aho twifuje yuko umugore aba icyitegerezo cy'imibereho myiza n'iterambere ry'umuryango, mbese igikozwe cyose bakakireberaho urugero rw'ibishoboka kuri we. Uyu mwaka rero turakomeza kuko nibyo bizadufasha, mbese ibyo twagezeho ni umusingi w'ibyo twifuza kugeraho. Turakomeza kandi turifuza yuko tuzagera ku kigero umugore w'Inyaruguru atagira ikintu akena, bityo n'umwana nk'ake azaba akennye n'umugabo umuryango ukabaho neza ugatera imbere ugatekana. Turakomeza rero muri iyo ntego y'iterambere umugore abigizemo uruhare. Imihigo ireshejwe kandi nta gushidikanya ko ari kubizahura. Akarere ka Nyaruguru ku isonga. Imihigo ya mutima w'urugo uyu munsi ituma imidugudu ntangarugero yo mu karere ka Nyaruguru ibi ndashyikirwa koko. Turabona ko imihigo mwayigizemo uruhare, murasobanutse, ni imihigo ni yanyu. Nta gushidikanya ko umugore wo mu karere ka Nyaruguru yateye imbere kandi ntambwira cyakomeje. Indashyikirwa za Nyaruguru, igicumbi cy'impinduka nziza.